Reka nongere mbasuhuze aho muri hose mwebwe mukunda ibiganiro byacu. Tugirana ibiganiro n'abayobozi batandukanye. Uyu munsi turi muri Ministeri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango. Niyo tugiye kuganira rero na ministri mushya, nubwo atari mushya cyane, amezi agera muri atatu agiye gushira ari muri izo nshingano. Uwimana Console yagiye muri ministeri avuye mu nshingano zindi zitandukanye, ko yabayeho umusenateri imyaka igera mu munani, ndetse yanakuriye komisiyo ishinzwe iterambere ry'ubukungu n'imari muri Sena y'u Rwanda. Yanyuze no mu yindi mirimo itandukanye turaza kurebera hamwe muri iki kiganiro. Minister, tuguhaye ikaze mu kiganiro. Murakoze. Kandi mwakoze kose ku kwemera ubutumire bwacu. Tariki ya 12 Kamena mwagizwe ministri muri iyi ministeri, mwabyakiriye mute? Kugirwa ministri nabyakiriye nk'icyizere gikomeye nagiranye kwa Perezida wa Repubulika, ariko nk'intore nzi ko iyo utumwe ugomba gutumika. Ni inshingano zikomeye cyane, nk'uko mwabivuze ni ministeri nyine ireba umuryango. Ni inshingano zikomeye, nizera ko umusaruro uzagaragazwa n'uko tuzaba twafatanije na bagenzi bacu, bagenzi banjye dukorana, tukagira aho tuva n'umuryango, tukagira n'aho tugeza, duhereye ku cyerekezo dufite cya NST2 ariko na vision u Rwanda rufite 2050. Turifuza rero kuzagira umuryango ushoboye kandi utekanye. Icyo gihe haburaga gato nibwo ngo guverinoma iseswe, mugira gutya munagaruka noneho muri guverinoma nshya muri manda y'imyaka 5. Byo mwabyakiriye mute, niki muteganya wenda gushyiramo imbaraga? Kugirwa kongera kugaruka muri mu nshingano nabwo ni amahirwe nakomeje kugirirwa, cyane nk'uko bivuze nari nyitangira kujya mu nshingano. Ntekereza ko umukuru w'igihugu yavuze ati n'ubundi komereza aho wari ugeze, nkaba nkomeje kwizeza Abanyarwanda ko nzashyira imbaraga mu byo nshinzwe, gafatanya na bagenzi banjye tukagira aho tugeze Abanyarwanda nk'uko nari mbivuze tugendeye kuri NST2. Iyo tuganira na ministri mu nshingano ze, by'umwihariko ministri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango, ikibazo benshi bahita batangira kwibaza baravuga ngo ese umuryango nyarwanda uhagaze he? Uyu munsi wa none mwatubwira uko mubona umuryango nyarwanda uhagaze nka ministri w'umuryango, ariko kandi nk'umuntu ufite umuryango hari nibyo ubona wenda uvuga uti ibi ngibi ni inshingano zanjye, ariko kandi na biriya nubwo atari inshingano za ministeri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango, nibyashyirwamo imbaraga kugira ngo umuryango utekane. Iyo turebye u Rwanda tukareba kuva muri 1994 nyuma Jenoside yakorewe Abatutsi, ukareba ibimaze gukorwa, ukareba ibibazo umuryango ugenda uhura nabyo, impinduka nyinshi zigenda ziba zaba iza tekinoloji, ukareba isi umuvuduko iriho, tubona njye mbona umuryango nyarwanda uhagaze neza. Nubwo nk'uko mubizi nyine hari ibibazo ugifite, ariko umuryango nyarwanda uyu munsi wanone uhagaze neza. Ubwo ibyo bibazo ni ibi minister? Turacyafite ibibazo by'amakimbirane mu muryango, turacyafite ibibazo by'abana bagwingiye, turacyafite ibibazo by'abana bata ishuri, turacyafite ibibazo byinshi tubazanira kubigarukaho by'umwihariko nk'ibibazo. Ni uwuhe muryango wifuriza u Rwanda? Umuryango u Rwanda nifuriza, ariko n'ubuyobozi bwacu bwifuriza u Rwanda, ni umuryango utekanye, ushoboye kandi utekanye. Tukabirebera mu nkingi eshatu za gahunda ya guverinoma. Ugomba kuba ari umuryango mu buryo bw'ubukungu, ufite umusaruro uhagije, usagurira amasoko ku bahinzi, ariko n'ukora mu yindi mirimo akaba ari umuntu ubasha kwizigama. Turifuza umuryango nyine ufite ubwo bushobozi bwo kwizigama, byaba byiza akaba ari n'umuryango ubasha no gushora imari ukiteza imbere mu bukungu, mu mibereho myiza. Rero nabwo turifuza umuryango ufite abantu bawugize bafite ubuzima buzira umuze, umuryango abana bose biga bafite ubuzima bwiza, ariko cyane cyane umuryango ubona urimo isuku. Dufite ikibazo cy'isuku, twifuza umuryango urimo isuku, abantu batuye, ariko n'uburyo abantu bambara, kubagenda ukabona Abanyarwanda ari abantu bakeye. Hanyuma mu miyoborere myiza turifuza ni umuryango umenya gahunda za guverinoma, ukanazitaho, ugasanga abantu nyine baritabira ibikorwa bya guverinoma,
akaba ari umuryango utekanye utarimo amakimbirane nabivuze akaba ari umuryango utarimo ingeso zishobora guteza ibibazo abawurimo ibintu by'ubusinzi ubusambanyi ubushoreke biriya byose biza gutuma n'ubundi muryango udatekana ubwo hakorwa iki muri izo nkingi zose kugira ngo uwo muryango wifuzwe ugerweho ibyo gukora ni byinshi mu bukungu turacyafite imiryango ikennye ikwiye guherekezwa tukareba ko twayivana kuri ku rwego rumwe ikagera mu bundi mu rwego rw'ubukungu mu mibereho myiza turacyafitemo ibyo bibazo by'abana bagwingiye turacyafitemo abana batajya ku ishuri dukwiye gufatanya nk'inzego kugira ngo abana bagaruke ku ishuri abafite imirire mibi tubaherekeze tubavane mu mirire mibi ariko tunakumire ko bikomeza kubaho mu miyoborere myiza turacyafite abantu batumva gahunda za guverinoma dukwiye kwagurira abantu bakajya mu bikorwa bya guverinoma ariko cyane cyane ibyo bibazo by'umutekano muke tukabikumira mu ngo zacu murazi umutekano muke mu ngo biterwa n'iki nka minisiteri noneho minisiteri y'umuryango ibibazo by'umutekano muke mu ngo rimwe na rimwe binatuma habaho n'iyo mirire mibi n'igwingira mu bantu ubona biterwa n'iki ahanini ahanini biterwa no kudaha agaciro ibiganiro mu muryango uyu munsi wa none dufite abantu ntabwo baragira umuco wo kuganira ku bibazo ikindi tubona nk'ikibazo ni uko uburyo bwo gukemura amakimbirane yavutse ntabwo turamenya kuganira tudasa nk'abahanganye abahutazanya ibyo ni ibintu byo kwiga ibintu byo kumeza gutoza abanyarwanda dukoze mu buryo bwo kwigisha kandi bihoraho ubwo ni inshingano zanyu kwigisha ariko n'abanyarwanda hari icyo wenda baba bafiteho inshingano kugira ngo umuryango ugerweho umuturage buriya mbere yo gushaka ukwiye gushaka uzi warigishijwe icyo umuryango ari cyo ukigishwa uburyo umuntu abana n'undi aba ari umuntu muhuye mwese mukuze mukanaherekezwa ariko n'abaturanyi experience umuntu agenda abona nazo mu buzima numva umuntu afitemo uruhare rwe ariko n'abaturanyi bya no bintu twafatanya tukubaka imiryango ishoboye waruvuze ku cyo gushaka hari amadini amwe n'amwe ajya abigisha abantu mbere yo gushaka bakabanza bakabigisha mubona hatageze ngo na leta ishyireho urwo ruhare ku buryo abantu bagiye gushaka babanza kwiga ibijyanye n'umuryango wenda amadini arigisha ariko ushobora kuba utabizi na minisiteri ifite deja amadokima yatanze afasha kwigisha urugo rwiza hari inyigisho zatanzwe na minisiteri zifashwa n'ayo madini ariko na leta hirya no hino bakomeza kugenda bigisha uburyo umuntu aba ku rugo rwiza hari itegeko rishya rigenga abantu n'umuryango riherutse gusohoka ryanavuzweho byinshi bitewe n'ingingo zimwe na zimwe zari zirimo zijyanye n'impinduka zagaragaye harimo nk'ingingo irebana na gatanya itaravuzweho rumwe bitewe n'ibikubiyemo bamwe bavuga bati se byaba byaratewe n'iki harimo kandi kwemerera abafite imyaka 18 kuba bashakana mu buryo bwemewe n'amategeko gushyingirwa ariko bitewe n'impamvu runaka impamvu zihariye duhereye aho mugiye no kuri izo ngingo zagiye zivugwaho cyane harimo n'izindi ariko izo nizo twibanzeho cyane kubera ko nizo zavuzweho cyane n'abantu batandukanye mubona iri tegeko rizafasha iki kuri izo ngingo zombi ese hari igisubizo kirimo wenda ku muryango harimo ibisubizo byinshi ku muryango mpere ku itegeko buriya rivugururwa kugira ngo rifashe n'ubundi ryarisanzweho ariko ariba bitanoze kugira ngo rivugururwe itegeko rero ryajeje kuza ibyuho byari mu itegeko risanzwe rireba abantu n'umuryango ariko nirireba imicungire y'abashingiranywe impano n'izungura amategeko yose yarahujwe ashyirwa hamwe byari itegeko rimwe mu rwego rwo gukomeza gufasha kuba ku muryango ibyo rizakemura kuri gatanya buriya muri gatanya uburyo bwari busanzwe hari igikorwa cyo kunga abantu bari mu rukiko kigafatwa tan'igihe ariko icyagaragaye ni uko n'ubundi kunga bitakundaga ntabwo byatanze umusaruro nk'uwari witezwe byarakozwe ariko ntabwo byatanze umusaruro ikiyongereho ni uko muri icyo gihe cyo gutegereza ko abantu biyunga akenshi gukomeza kubana n'ubundi batari hamwe akenshi bageraga aho ngaho n'ubundi bikarangira harimo n'abicanye icyo rero cyo gushaka kunga abantu mu rukiko cyavanywe mu itegeko hashyirwamo noneho ikintu cyo guha umuryango ingufu kongera gusubiza abantu mu muryango bakaganirizwa mu muryango dutekereza ko ku muryango baganirizwa nk'abavandimwe bizafasha
abantu kurusha kwiyunga kandi twize ko bizatanga umusaruro. Hanyuma ku by'abana bari munsi y'imyaka yo gushingiranwa, turagira ngo twibutse Abanyarwanda imyaka yo gushingiranwa n'imyaka 21 niko itegeko ry'u Rwanda rimeze. Icyabaye muri iri tegeko ni uguha umuntu ufite imyaka 18 utarajya kuri 21 kuba yasaba gushingirwa akabihabwa, arabisaba ntago ari umuntu wese ufite imyaka 18 ujya gusaba gushingirwa. Ikirebwa noneho igisabwa arabisaba bigasuzumwa n'umwanditsi w'irangamimerere ku rwego rw'akarere, akareba impamvu yakumva ari impamvu zisobanutse zishoboka akamwemerera. Bivugwe rero ko ntabwo mu Rwanda umwana w'imyaka 18 ashingirwa uretse uyu nyine hariyo exception kandi kemezwa n'umwanditsi w'irangamimerere. Iyo exception nka minisitiri w'umuryango nk'umubyeyi mubona ari iki cyatuma umwana w'umukobwa cyangwa w'umuhungu ashingirwa ku myaka 18? Icyo kibazo umbajije no mu itegeko bashatse kuvuga ngo bashyiremo izo exception ngo ni izihe, ntabwo ndi kukubwira ngo ni iyi. Hazabaho ko umwanditsi w'irangamimerere yumva umuntu akareba ko iyo mpamvu ifatika, utazare gutuma bavuga ngo exception ngo ni iyi bakayijyana bakajya bava mu minisitiri avuze ibi. Ntabwo ariko bimeze, exception izajya isuzumwa umwanditsi w'irangamimerere ari buyemeze. Itegeko riberaho gukemura ibibazo runaka biba byagaragajwe, ubwo iyo ngingo ije gukemura ikihe kibazo? Ingingo ije gukemura ikibazo cy'uko n'ubundi niyo batamusezeranije kandi akenshi hari abo usanga bishingiye bakabaho n'ubundi mu buzima badasezeranye kandi n'ubundi bari mu ngo, izo exception nk'izo ngizo ari cyo bizakemura. Twabigarutseho kare ku bijyanye n'ibibangamiye umuryango, ariko ndagira ngo ngaruke ku bigaragara mu miryango imwe n'imwe itabanye neza, ihohoterwa rikorerwa mu miryango, harimo irishingiye ku gitsina, harimo irishingiye ku mitungo. Nagira ngo mutubwire kuri ibyo ngibyo mubona bibangamiye umuryango cyane, bishingiye kuri aya makimbirane, ku miryango itabanye neza n'ihohoterwa. Uyu munsi bihagaze gute ku muryango nyarwanda? Nk'uko nabivuze, dufite ibibazo nyine mu muryango. Niki bitera kwa kutumvikana, kutaganira, bikaza no kuza muri ibyo bintu by'amakimbirane? Umunsi wa none tuvuga imiryango itabanye neza iri mu makimbirane, ariko ntekereza ko hageze n'igihe cyo gutera intambwe twari tuvuga n'imiryango myiza kuko irahari. Itangazamakuru mudufashe tuvuge imiryango ibanye neza, turayifite kandi iriho, niba na ngombwa yigishe indi miryango. Imiryango umunsi ntibanye neza nyine kuba y'amakimbirane yaturutse ku businzi, yaturutse ku gucana inyuma, yaturutse kuba abantu umuntu yasesaguye umutungo, yaturutse kuba abantu babana badasezerana. Amakimbirane ariho, ariko umunsi wa none dufatanije nk'abanyarwanda tukagirana example nziza twigiranaho, ntekereza ko twaherekeza imiryango imwe n'imwe iri mu bibazo nk'ibyo ngibyo ikava muri izo situation, kuko ntabwo nta muntu dufite udahinduka uko umuntu agenda yigisha byafasha. Ku kijyanye rero no gukoresha n'ikoranabuhanga n'izi za social media biranavugwa cyane, ikoranabuhanga ririho kandi rirafasha. Uyu munsi wa none umwana arikenera mu kwiga, arikenera muri communication n'abandi, ariko ni uruhare rw'umubyeyi, ni uruhare rw'umubyeyi guproteja no kurinda umwana we ibintu by'ikoranabuhanga. Umubyeyi akwiye kumenya n'icyo umwana yakoresha ikoranabuhanga, telefone, kompiyuta yamuhaye. Umubyeyi nahe yo kubimenya, nyuma y'inshingano turimo tube twibuka no gukurikirana abana turebe ibyo barimo. Hari abahurira n'inshuti utazi, bahurira n'inyigisho utazi, ariko cyane cyane bashobora no kubahohotererwa. Nk'ababyeyi rero twumve ko dufite inshingano zo gukurikirana abana, ariko n'abantu bakuru. Umunsi wa none turakoresha ikoranabuhanga mu buryo rimwe na rimwe butari bwo. Washwanye n'umugabo mufitanye ibibazo runaka, ukajya muri social media ukavuga ubuzima bwawe, ukaza no kujya ku mabanga y'urugo, ukajya hariya rwose ukavuga, ukumva utanze amakuru, ukumva uraruhutse. Urabohotse. Ukumva urabohotse, ntabwo buriya ari bwo buryo bwo kubohoka,
uyu munsi dufite imiryango ushobora gusaba umuntu akakuganiriza ariko dufite n'abaganga batega amatwi abantu bakaguherekeza ukaba wakira aho kujya rero kwiha rubanda mu itangazamakuru kwishyira ku karubanda dukoresha ubwo buryo bundi cyane ko bifite n'ingaruka ku buzima bwawe ariko n'ubwo umwana wawe umwese umwana azakura agasanga ibintu mama yavugaga bishobora kumukomeretsa nta n'imico mibi dutangiye kwiga nk'abanyarwanda dukwiye kugira aho tugira tugahagarara ibintu bya social media cyane tukabivamo tukiri kuri icyo kintu cyo gukoresha social media mwarimu bigarutseho kuvuga ku kwishyira hanze cyangwa se kugaragaza wenda imibanire y'abashakanye ku karubanda mwe na rimwe bigira ingaruka ku bana bakiri bato ariko hari n'ikindi kimaze iminsi ubona amashusho y'urukoza soni sinzi niba nawe mujya mubibona abantu bakora ibintu byose bari mu muryango buriya ibintu byose n'ubundi byari kuba bikemurirwa mu muryango tukaganirirwa mu muryango umuntu wawe yakora ikintu hakiri ukanamwagira ukamuhamagara numva uretse ko abantu twavuye mu nshingano nk'ababyeyi twava mu nshingano nk'abayobozi twava mu nshingano nk'abajyanama ubundi basanzwe mu buzima ubundi dukoze neza nk'uko umuryango nyarwanda ukora hari ibyo umuntu adakwiye kubakora kwifata wambaye ubusa ugashyira kuri ku ikoranabuhanga social media ngo barebe buriya ntabwo ari imico y'u Rwanda numva hakwiye guherekezwa sinzi niba hazabaho ikintu kimeze nk'itorero gutoza abantu umuco tukongera tugasubira mu muryango nyarwanda biriya ntabwo ari iby'u Rwanda ubundi se mbere y'uko wenda bajya no kubishyira hariya cyangwa se mbere y'uko tuvuga duti ntabwo ari umuco w'u Rwanda ubundi mubona abanyarwanda tuzi inshingano tuzi ineza y'umuryango tuzi icyo umuryango ukwiye kuba ukora mu buzima bwacu ntekereza ko amateka twanyuzemo hari abatagereza amahirwe yo kurerwa mu muryango bakaba bata wenda batumva uburemere bw'umuryango ariko ni ahacu ho kubabera ababyeyi tugakomeza kugenda twigisha kutumva uburemere biterwa n'ukuntu umuntu yakurikiranwa ariko numva turahari nk'abanyarwanda n'abatagifite ababyeyi twe ko tubaherekeza hari ikintu wavuze utaragenda cy'abana baterwa inda yego nicyo nenge gutangira kiriya kibazo kirakomeye cyane iyo urebye umubare w'abana baterwa inda ni ikibazo gikomeye buriya ni urubyiruko ni abana b'ejo kandi bari guterwa inda n'abantu bari muri sosiyete tuzi aba bana bari kwangiriza ubuzima ndagira ngo nibutse ko ari icyaha gutwita ni ingaruka zo gusambanywa gusambanya umwana rero ni icyaha gihanirwa n'amategeko kandi none icyo mbona abantu batazi ni uko iki cyaha kidasaza ube warabikoze mu myaka 10 mu myaka 20 30 iri imbere uwo wabangamye bavuze ati nguyu yanteye inda ampohote nawe mfite imyaka 14 bakaza bagapima bagasanga koko icyo gihe imyaka 14 umuntu yaramuhohoteye amutera inda uzafungwa kandi ibihano biraremereye numva rero rwose mudufashe nk'abanyamakuru twigishe iki kintu icyo kintu abantu bumva uremere bwacyo bareke gukomeza guhohotera abana kandi twibutse ko uretse n'abana b'abakobwa n'abahungu barahohoterwa kandi nabo bakwiye kubona ubutabera ni ubuhe butumwa nka minisitiri mutanga ku muryango nyarwanda kugira ngo tubashe kugera kuri wa muryango utekanye kandi ushoboye muriya umuryango dukwiteka kuzirikana ko ariryo shingiro ry'abanyarwanda niko constitution ibivuga umuryango ni igicumbi cy'umuco n'uburere hariya mu muryango niho tuvana indangagaciro zose dukenera mu buzima buriya bavuga ngo umuntu nyamuntu ni uko aba yaragize buriya ni umuntu nyamuntu aba yaragize umuryango mwiza akomokamo kandi uri umuntu nyamuntu uba n'umuturage mwiza umunyarwanda mwiza dufite icyerekezo nk'igihugu nakigarutseho cyo kugira umunyarwanda ushoboye umunyarwanda wize ufite ubushobozi ufite ubuzima bwiza muri 2050 uwo ni umunyarwanda twifuza ntabwo tuzamutangira kumwubaka muri 2040 turatangira kumwubaka uyu munsi imiryango y'uyu munsi turayisaba rero kumva ko dufite gukosora
ibi byose twavuze nk'ibibazo byose bibangamiye umuryango nahacu umunsi wa none gutangira gukosora kugira ngo umunyarwanda twifuza muri 2050 nyine azaba uko tumwifuza. Mbibutsa ko umuryango mwiza buri umuryango utekanye niwo ubasha gushyira hamwe abantu bagakora bakiteza imbere. Tukiheraho natwe iwacu mu ngo abantu twe benshi ngo zirarazisha ugacya buri rukazima buri wese we mu rugo yumve ko akwiye kugira uruhare mu kugira umuryango nkawe hanyuma akanatoza bagenzi be kugira umuryango utekanye. Ndabifuriza rero nk'abanyarwanda twese kugerageza kugira umuryango ushoboye kandi utekanye duhere iwacu mu ngo. Murakoze. Ngira ngo ni naho dusoreje igice cya mbere cy'ikiganiro cyacu. Mwakoze cyane. Murakoze. Mwakoze namwe mwabanye natwe. Nge nitwa Ntabareshya Jean de Dieu naho utaha.